reka rero dukomeze tureba urumuri rwa demokarasi rwabonetse ku itariki ya mbere nyakanga muri mirongo itandatu na kabiri twabonye neza yuko iyo revorisiyo yabaye mu gushyingo muri mirongo itanu n'icyenda rubanda rugufi rwipakurura ingoma ya kija na gihake rero ubushotoranyi bwa runari bwari buteye bute kuva runari yashingwa n'aho imariye kwimikwa ndahindurwa ku buryo budahuye n'umuco w'u rwanda ingabo z'iryo shyaka ntizaje uyaje cyane cyane kubera ko zumvaga zikikiwe n'umwami ze zimaze kwiyimikira mu by'ukuri rero kigali iyo uyimikaga yari umwami w'amaraso runari itangira ubwo gukwira u rwanda yiyemeza ku ngufu n'iterabwoba ari nako igenda isebya andi mashyaka atemera akaringa n'izayo nk'uko mubona efuperi iteye muri kino gihe kuva muri nzeri kugera mu bushingo muri mirongo itanu n'icyenda nta n'umugayo runari yamamazwaga n'abashefu abasushefu n'abandi batutsi bari ku butegetsi cyangwa abakize ndetse n'abatoya muri bo runari muri iryo terabwoba nk'uko bisangwa muri fpr y'iki gihe kuko yatinyaga kuvuga abahutu ihimbira kuri aporosoma yandika igipapuro cyitwa u rwanda urusasira mu by'ukuri igira iti bana b'u rwanda nimuhaguruke aporosoma yanga u rwanda n'umwami warwo izatsindwa aporosoma irwanya ubwigenge bwa rwanda izatsindwa aprosoma ishaka kuduheza mu buja izabizira gitera watorewe kugambanira u rwanda gitera waguriwe kurwanya ubwami mu rwanda gitera wavuzwe ngo arwanye ubwigenge bw'u rwanda azasasirwe imigozi ashaka kurusasira ubwarwo babyeyi b'u rwanda bana b'u rwanda basore b'u rwanda duhaguruke nk'umuntu umwe giterana amanzwe ye n'amashyaka atampaye agaciro baguze u rwanda turahirire icyarimwe tuti rwanda igihugu cyatubyaye tuzagupfira mbanguruka umugambi ni umwe kudatangwa ku rugamba icyo duharanira ni Rwanda ubutegetsi bwacu n'imitsindo kuva makumyabiri na gatanu kwakira mirongo itanu n'icyenda runari inyanyagiza i nyanza inyandiko z'iterabwoba zemeza abatanzwe na ndahindurwa kandi ngo babashakire kubura hasi kubura hejuru ab'ingenzi nabwo musenyeri pirode bwanakweri lazaro kayibanda Ntoranyi kinyebuye kanzinzi se muvumba makuza murangwa na muhikira bitaga abanzi b'igihugu runari nkuru ariwe ndahindurwa yoherezaga ibitero mu rwanda hose buri gitero gifite amazina y'abagomba gupfa iyi ni gahunda ya efuperi bazira ko batemera runari twayigeranya na fpr y'iki gihe kuko ni bamwe cyangwa se ko bemeye kwigira kwigira mu yandi mashyaka avugira rubanda rugufi ni uku bitero bya kigali biyogoza u rwanda gica abahutu ngo se cyugu ngira ngo murabizi ko marara n'uno mugabo wo muri afurika y'epfo yabyivugiye neza ko sekuru ari we ishya se kandi arangije amuraga inkota bishe mukwiye ikiri kanyaruka si ndibona kavumbutse n'abandi bamwe babicishije amahiri n'amabuye abandi babateraga amacumu abandi babatumishaga imipanga abenshi bagafatwa bava mu misa bava guhaha cyangwa guhinga abandi bagafatwa bava ku kazi ibyo bitero bikwiza inkongi inkota ziva mu nzubati amacumu runari irayaryaza bigamije kugenda bica uwitwa gahuto bitwika amazu barasahura ucitse ku icumu agasigara iheruheru bamumazeho abana reka si intoki n'amakawa biratemagurwa ku buryo n'itungo ryose izo ngabo zandahindurwa zabaga zidashoboye gutwara basiga baritemaguye intumbi zasigaraga zandagaye ku misozi abagore bagacibwa amabere igihugu gicika umuborogo abenshi bafungirwa kwandahindurwa bishyirwaga urw'agashinyaguru babajomba ibikwaza umubiri wose babashinga imigera ku birenge mu bari bafashwe barokotse ubwo bugome bwandahindurwa ni abangaba nk'uwitwaga yohani Batista sa yababera urugero ibyo rero iyo mukurikiranye neza mubona neza ko iyi byandahindurwa ryakakaje benshi mu baturage baza amateka y'u rwanda barikanze bumvishije ko na mbere na mbere hose umwami witwa Kigeli yamenaga amaso y'abantu benshi kugira ngo bagure ingoma yabo kandi babashishikirishe rubanda ubwo rero ntabwo abantu batunguwe n'ubugome bwa kigeli ndahindurwa ngira ngo rero abari musobanukiwe neza iyi nkomoko ya revociyo yo muri mirongo itanu n'icyenda mwabonye neza yuko intera mwe za karenga ariryo zakoze amaruhirirwa muri mirongo itanu n'icyenda ndetse benshi muri bo baranayafungirwa amatora yabaye muri mirongo itandatu na rimwe abenshi mu bakoze ino jenoside muri mirongo itanu n'icyenda barafunzwe mu gufungurwa muri mirongo itandatu na rimwe ntabwo bahunze muri mirongo itanu n'icyenda ahubwo bahunze muri mirongo itandatu na rimwe gutsindwa na repubulika ngira ngo ukuri kuzagenda kurushaho kugaragara ababihakana nabo kuri social media platform zitandukanye bazahakane aya makuru dutanze nabo bayanyuze murakoze